Okay, fresh. The boy shaka call me. On the The boy shaka call me. The boy shaka call me. Hit, hit. The boy shaka call. The boy shaka call. Call, call me. Maze iminsi ibyo uvuga mbitega amatwi, mbifata uko biri kandi uvuga ukuri. Baba ex ntibagikora, umpamagara ushaka kunsaza, umajinge nkabyibagirwa. Obe banza unyemera, amarigara turatarasinga, banza narabaye bodyguard no nahihuzanire shazana. Oya rata, izo ni blague. Rata seka, mfite feeling z'umutima. Oh, reka shakwiriza nka Yvonne cyangwa se Dorcas. Sha uranyica, urankanga ukanoneka. Oh, ufite mobisini, iPhone ndetse n'agatuje. Nigute umbwira ngo ibyo mvuga ni kwe? Okay, ça va, ese mbigenze gute? Njye na Pita kera tunaniye icyo waduhaye, icyo waduhaye mwana. Aho kugira ngo ungore uzandinde shoyi cyangwa ubireke gusa, uzandinde kwidunda, uzandinde kwigunga. Oh no, maze igihe niruka nzacinga icyatuma uhora useka, ariko abana barakimbuza kimbuza, ubanza naraho bagiye. Rataseka, mfite feeling z'umutima. Oh, uyashakwiza nka Yvonne cyangwa se Dorcas. Shaura urankanda ntiwankomeza. Ufite Samsung, iPhone ndetse n'agatuje iyo musore. Rataseka, mfite feeling z'umutima. Oh, reka shakwiza nka iPhone cyangwa se Dorcas. Ndiboy ishaka kujya muri level, shaka kujya muri level, yeah. On the beat.